Chita Magic. Dore igikorwa cy'ubugwari, dore igikorwa cy'ububwa, dore igikorwa cy'ububwa, yee, dore igikorwa cy'ububwa, reka tugisubize inyuma, dore igikorwa cy'ububwa, dore igikorwa cy'ububwa, kirabaye, harahiye, umugabo arapfukamye, aya mavi dupfukamisha dusenga Imana, ikigabo n'ubwanwa kiyapfukamiye imbere y'Isadunda, du, nimba Imana muzayibwira ibiki, aya mavi yanjye apfukama akanyarira na kade. Chita Magic. Reka ngusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza wowe ubana natwe kuri Chita Magic. Nizere ko umerewe neza, nizere ko ubikomeje kugira ibihe byiza aho uherereye hose kuri iyi si. Udukurikira umunsi ku munsi. Mbere na mbere nimba ari ubwa mbere dukurikiye cyangwa se niba utarakanda handitse subscribe kuri YouTube channel yacu, reba hafi aho nganditse subscribe ukandeho urebe n'akazogera ubundi ukandeho kugira ngo bigende neza. Ndabahobereye cyane aho muherere hose kuri iyi si mudukurikira umunsi ku munsi. Ni Chita Magic TV nk'uko bisanzwe, amazina yanjye nitwa Julius Chita. Amafoto namwe muri kuyabona hashtag ebyiri mu kazi, yitwa nta gikwe ni yitwa sindohoka. Nibyo koko mwebwe mudukurikira muri ku isi hose, abari mu Rwanda, abari mu Burundi, Uganda, Tanzania, hehe ku isi hose, abari za Kenya n'ahandi ku migabane Europe, Asia, Amerika n'ahandi hose muri urabona ko nyuma y'igihe kinini Kimomo Rocky kirabiranya na timu yengari ya Rocky Entertainment ndetse n'inshuti ze, by'umwihariko abarimo Savimbi, abarimo Kadafi, abarimo Junior Giti, abarimo Savimbi namuvuze ni benshi, bakiyongeramo yitwa Jean-Marie Microgeni, akiyongeramo yitwa DJ Brianne, hakiyongeramo ni benshi cyane ndetse n'urubyiruko rwari rumaranye igihe slang ya nta gikwe, nta bukwe, nta myaka ijana. Abasore bati ntituzakora ubukwe, bati n'ubundi nta myaka ijana, no muri Bibiliya biranditse. Junior Giti bamwe bati dore arabashuka, shuka Rocky. Ngira ngo murabyuka nk'ikiganiro nagiranye na Mico the Best mu minsi yashize, bo Mico avuga ati Junior rwose reka gushuka, nawe ubukwe warabukoze. Iyo ni gang. Guys, komanteri ya Alisudi ati ngwino tuzakumenyereza brother, ni umugisha uwo. Ati kongs cyane. Guys, ni komanteri nyinshi cyane nyuma yaho witwa Uwizeyimana Mark cyangwa se uzwi nka Rocky Kimomo cyangwa se Rocky Kirabiranya, uzwi cyane mu mwuga wo gusobanura filime ndetse n'abagenzi be bagaragaye mu myambaro y'ubukwe, baberewe cyane. Ariko mbere na mbere habanza kugaragara amafoto. Rocky wavuze ko atazigera atera ivi mu buzima bwe, wavuze ko umunsi azatera ubukwe azakora ubukwe tuzavuga ku musore yasaze cyangwa rukundi cyangwa rukundi byagenze. Ni nawe n'ubundi Rocky Kirabiranya hari aka video n'ubundi kakomeje gucaracara avuga ati dore igikorwa cy'ubuga. Rocky Kimomo wanze ivi, wanze ubukwe, ni nawe n'ubundi wagaragaye muri iyo myambaro ari kumwe n'abapampe bo muri Rocky Entertainment. Amafoto yasohotse nyuma y'uko yasohotse itangazo rigaragaza ko wari managing director wabo Babu yari yamaze gusezererwa bitewe ni mpande zombi. Nabonye Babu nawe ari kubashimira kuri Instagram. Ariko reka tugaruke kuri Rivi Rocky Kimomo
ahantu rwose bigaragara ko uyu musore rwose wiyita umurusiya yari yateye ivi rwose yabukereye umukobwa we nawe n'amasoni rwose atega ikiganza ati nyambika iyo meta nkuko muri kubona rero Rocky n'ubundi n'ubutumwa yashyize kuri Instagram yereka abantu ko ari ibirori bikomeye cyane ariko akaba amafoto yavugishije abantu benshi bamwe batese Rocky yavuze ko nibiba wenda bizaba bitunguranye umusheri ntabwo ari umudiaspora ntabwo havuzwe byinshi Rocky nawe ati rwose ati ntibishoboka uwo nguwo rero niwe wagaragaye mu mafoto n'ubundi Rocky amugaragaza yakoze ubukwe n'amafoto yateje ururondogoro haba kuri Twitter haba kuri Instagram haba no ku mbuga zitandukanye zirimo WhatsApp n'izindi zitandukanye ariko by'umwihariko kuri Twitter na Instagram ni nyuma ya hashtag ya ntagikwe nta bukwe n'izindi zitandukanye babitewe n'impamvu zitandukanye benshi mwakomeje kwibaza mutese uyu mukobwa wahinduye intekerezo za Rocky Kimomo uyu mukobwa ni muntu ki ese uyu mukobwa ubundi bimeze bite muri kigano tujye kubabwira byimbitse by'abangaba bombi ariko by'umwihariko n'uyu mukobwa witwa Carmen nawe turamugarukaho mu buryo burapfuye rwose amafoto namwe murayabona ngira ngo mwabonye na bamwe mu bazwi mu kuyobora imisango MC Cleophas ndetse na MC Gatete burwose bakenyeye baserukira ingamba bati ese rero nk'uko mwakomeje kubona ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye witwa Kadafi yari yakenyeye witwa Papa cyangwa yari yakenyeye witwa Savimbi witwa Arafat donc iriya team yose wabonaga ko bamushyigikiye cyane by'umwihariko Rocky rero yasembuye ibitekerezo bya benshi bitewe n'ifone na nariya mafoto cyane ko amafoto yabanje kugaragara kuri social media za bamwe mu ba Irene muri ndahabi niwe nabonye bayishyize hanze bwa mbere ariko abantu benshi batese ko Rocky ntabyo yashyize kuri social media ze ese buriya ibintu bishobora kuba bitari byo cyangwa ari Photoshop ariko ni icyamamare muri kumubona Rocky yafashe ifoto igaragaza impeta igaragaza umutima n'intoki zigaragaza ko ari ikimenyetso gikomeye yandika kuri Instagram ati Imana ni nziza ni message yakurikiwe n'ibitekerezo byinshi cyane by'ibyamamare ndaza kunyuramo muri bikeya uwitwa Riderman Riderzo muhanzi nyarwanda mukunda cyane muri hip hop yagize ati Kongs maniga ubwo ntagikwe tuzayiririmba tugeze mu ijuru kuko ku isi igikwe ni ngombwa akiraho emoji ari guseka Lukman Nzeyimana umunyamakuru wa Televiziyo Rwanda ati ihimbazwe Rocky Kimomo mwambaye imyenda myiza muraberewe witwa Junior Rumaga umusiza ati urugo ruhire bro gahundira cyari ya yindi niguma mu rugo reka ndebe n'izindi message hano hafi umunyamakuru Murungi Sabe ati ubukwe ni umuhamagaro wa twese witwa Ali Sudi ati ngwino tuzakumenyereza brother n'umugisha wo Kongs cyane Rocky Kimomo witwa Nita Pendo ati Ivani bareba icyoroshye ariho emoji ziri guseka nyinshi cyane Rocky abantu benshi rwose bagiye bamuha ubutumwa yabashimiye rwose ubona ko ari umuhamagaro mushya harimo n'abafana byarakaje nk'uwitwa Obedi Francis 250 yagize ati baradushutse sha dukatira aba baby none witwa Gasigwa Jean ati ayo mavi upfukamisha usega imana uyapfukamishije imbere y'isadunda koko Sebera Joseph ati Rocky ni iyihe nzu uri kwamamaza igira imyenda y'abageni abandi bati Marie Jose atete ati nge n'ubu sindabyemera ndumva ari ugutwika pe hari n'abandi bajya batanga komanteri zabo Gasigwa Jean niyo nanimaze kubasomera ati ukuntu tuba turi muri haso twagira gutya tukabona umukate araducitse nibyo bibabire benshi rero mwabonye uyu mukobwa aba mushya muri mwebwe cyangwa se musanga ari ubwa mbere mumubonye
musanga abenshi batangiye kwibaza se ni mu diaspora uyu mukobwa details. Uyu mukobwa rero yitwa Ishimwe Carmen. Ni umukobwa usanzwe ukina filime hano mu Rwanda, akina muri filime yitwa The Secret. The Secret ni imwe muri filime irimo aba jeune yahitinze cyane kuri YouTube hano mu Rwanda, yarimo abo yabitwa harimo ba Delice, Saranda, harimo Vanessa, harimo Bertrand, harimo Tessie n'abandi bayireba mugira ngo murayise cyangwa se mujye kuri YouTube mwandike The Secret. Uyu mukobwa rero asanzwe ayikinamo yitwa Linda. Ni umukobwa udakunze kuvuga by'umwihariko no kuri social media, kuri Instagram page ye hariho amafoto make ashoboka, ndetse biragoye ko tubona details zindi kuri we. Ni umukobwa w'umunyempano muri acting, cyane cyane by'umwihariko muri cinema, ari nabyo byatumye abareba filme The Secret yitwa Linda. Abenshi rero bari bagize ngo numu diaspora, n'umukobwa rwose umwana ukiri muto uri kuzamuka neza n'impano ye mu buhanzi bushingiye ku mashusho. Amafoto ya mbere bamwe bati esero kiko TV ku mukobwa tutari kureba mu maso, umukobwa utari kugaragara. Abandi bati ese rokibite bite umukobwa. Uyu ngwi rero yitwa Carmen, umukobwa utuje cyane rwose, ubona ko umwe bakobwa beza bari kuzamuka neza cyane muri sinema nyarwanda by'umwihariko muri filme The Secret. Ubundi rero Rocky Entertainment ibintu byose baba bishyize hanze nkuko bimeze rwose. Nkuko bigaragara kuri Instagram ya Ishimwe Carmen, ati ni umukobwa ukunda gusoma ibitabo by'umwihariko kuri iyi si, kandi akaba ari umukobwa ufite quote igira iti muri iyi si y'ubwoba cyangwa se y'umuhangayiko bindwanye, akagira indi ivuga iti umunezero ntujye ujya hanze cyangwa ya style cyangwa se umunezero ntujye ujya hanze cyangwa ya humbleness, kwa kundi uri humble, kwa kundi umeze, umunezero ntabwo uzagucika ngo ugire indi definition ya n'umukobwa ukunda gutembera cyane mu ndege, cyane ko yahise ashyiraho ifoto y'indege bihura n'akazi n'ubundi asanzwe akora, akaba ari umukobwa ukora muri kompanyi y'indege ya Rwandair, n'umwe mu bakobwa bakora muri Rwandair. Umukobwa mwiza cyane rwose. Rocky Kimoma mwongorera ati niki ariko rwose ntabwo yabisanzwe. Ni abakobwa rwose ubona ko bimeze fresh. Hanyuma ikindi kandi DJ Brian nawe ari mu bari bashyigikiye Rocky, ndetse biravuga ko n'uwitwa Bruce Melody nawe ibi byose byabaye ahari, ariko mu mafoto njyewe narebye rwose namubona hafi. Gusa nubwo amakuru kuri ubu bukwe yagizwe ibanga, ibanga rikomeye cyane, ndetse abantu benshi bakaba batari kwizera niba se Rocky yakoze ubukwe, simvugo ze ko akenshi yumvikana hakana ntagikwe. Ese ibimenyetso bihari birahamya ko kuko Rocky yamaze kuva mu busiribateri nk'uko bigaragara, ese koko bimeze bite muri rusange, cyane ko na nimero telefone Rocky akoresha ubu ngubu itari gukuboneka ku murongo, ushobora kuba yagiye kuruhuka se aka kanya, niki nyuma y'igikwe ntabwo bisanzwe. Ni inkuru rero, ni komantari nyinshi zagiye zishyirwaho n'abafana babo by'umwihariko. Rocky rwose uravuze ati rwose sore rwose ufite ubwanwa n'igihagararo cye rwose n'ubukakati, umukobwa aramupfukamiye. Ni nabyo rero nawe yakoze rwose, murabona ko n'umukobwa wari baberewe cyane. Reka dutegereze ku munsi w'ejo, buriya tuzamenya ibindi bijyanye n'iyi nkuru, yaba Rocky, yaba Papa Cyangwe, yaba n'abandi bose muri Rocky Entertainment, tumenye se ubukwe byagenze bitari. N'ifoto twabonye kwa Junior Giti igaragaza abantu bicaye mu bukwe Junior Giti rwose, Junior Giti reka ndebe Instagram page ye, Giti Kimizi mi refu ya postinze we kuri post yagira ati Kongs Bulo, Imana izabubakire. Soshomura ati agafoto ka kabiri niko kabi,
nanje sine nabyemeye Kalexo kisaga starati kubeshwa bikomeje kubindahiro turaza kumenya niba rukuri kwabyo koko muzokurikira kuri inkuru ikurikira yingi kuri Chita Magic TV ku munsi wejo tuzabagezaho byose mu buryo bwimbitse gahunda y'ubu bukwe se wundi byagenze bite impamvu za tero kikudohoka byose ni video igiye kuza ni Chita Magic TV kora subscribe ubundi ukande anga handitse like udushyigikire kugira ngo dukomeze kubana namwe umunsi ku munsi. Iyi ni Chita Magic TV, amazina ni Julius Chita William niyitegeka. Dore igikorwa cy'ubugwari, dore igikorwa cy'ububwa, dore igikorwa cy'ububwa, yee, dore igikorwa cy'ububwa, reka tugisubize inyuma, dore igikorwa cy'ububwa, dore igikorwa cy'ububwa kirabaye harahiye. Umugabo arapfukamye, aya mavi dupfukamisha dusenga Imana, ikigabo n'ubwanwa kiyapfukamiye imbere y'Isadunda. Imbe Imana muzayibwira ibiki? Aya mavi yanjye apfukama akanyarira na kade Chita Magic.